ubwo nakomeje gukundagurana na data aza kundusha imbaraga ariko nkomeza kuvuza induru by'ubusa, ariko bw'amahirwe numva ku rugi umuntu akomanga cyane aruhondagura cyane, nuko data asa nk'ushigukiye hejuru ajya kureba uwo ari we, maze nanjye mbamukize gutyo. Agisohoka nahise mukurikira mpita nkinga urugi nshyiramo urufunguzo, maze n'ubwoba bwinshi mpita nipfukirana ndimiramiza ndarira, amashuka nari ndyamiye aratuta, ishavu n'agahinda binshishimurira umutima, numva nibura iyaba nari mbonye mama nkamubwira ibyambayeho. Nateze amatwi neza numva n'umuzamu wacu wabazaga icyo mbaye, nuko aramubwira ati erega nirayisi urose nabi, isubire mu kazi kawe nta kibazo. Hashize akanya gato numva aragarutse, ubwoba buranyica, ubwo nari nahise nzimya n'amatara ndaceceka sinongera no kwinyeganyeza ngo wenda aragira ngo nasinziriye, ariko bwari ubwoba bubinkoresheje kuko iyo minota sinari kuba nsinziriye. Nuko arankomangira ndaceceka ndyumaho, niko guhamagara ati Rayisa kingura nkubwire humura. Ndakomeza ndamwihorera ati ndabizi nturasinzira, mbabarira ukingure n'umunota umwe wonyine. Mbura icyo nkora n'icyo ndeka, umutima umwe tukingura wenda ntacyongera kuba. Undi ati se ko wari ugize amahirwe akagenda agarutse akongera wabigenza ute? Nuko abonye ninangiye nanze gukingura arambwira ati ngiye kuryama ariko umenye ntugire icyo uhingukiriza nyoko mu gitondo. Umurega kwari ukugukinisha, nta kibi nari ngiye kugukorera. Ubwo numvise agiye nsa n'uwiruhukije ariko ndyama ntaryamye mbura ibitotsi ngo wenda yagaruka. Numvaga atari gira ubone bukeye mama akava ku izamu, maze nkamutura agahinda k'ibyambayeho byose, ariko nareraga ntarabona. Burya nta joro ridacya bwarakeye, no kudasinzira neza no kurara ndira ndetse nibaza byinshi. Nabyutse nakerewe ku isaha nari nsanzwe mbyukiraho kuko nari nasinziriye bwenda gutandukana muri cya gihe bita mu bunyoni. Numvaga ntabasha no kongera guhuza amaso na data bibaho na rimwe, kuko nari namurakariye kandi numva namutinye cyane. Nuko nditegura nk'ibisanzwe, numvaga rwose nta kabuza mbere yo kujya ku ishuri ndivugane na mama. Mu gihe nkiri kubivuga mpamagaye mama nsanga ari muri dushe avuye ku izamu. Nuko nditegura nk'ibisanzwe, numvaga rwose nta kabuza mbere yo kujya ku ishuri ndivugane na mama. Mu gihe ngiye kubivuga mpamagaye mama nsanga ari muri dushe avuye ku izamu agiye kuryama. Data yaratarajya ku kazi nawe niko kwitanguranwa arampamagara ati Rayisa ngwino hano ngira icyo nkwereka umpereza. Nanjye ntinegereje mama ngo tuvugane ndamushaka cyane. Nuko mama nawe ati genda witabe so ntacyo ndaje. Nuko ndagenda, papa ahita nkururira mu cyumba cy'abashyitsi cyari hafi aho, ambwirana umujinya mwinshi n'uburakari ati wibeshye ugira icyo uhingukiriza mama wawe urambona, ndakwica ntabwo uri bunkire, kandi nanjye mubwire y'amabanga yawe wambikije. N'uburakari bwinshi n'umujinya ntinushaka ko yavuge, nanjye ndamubwira ko wankoze ku mabere ndetse n'ahandi hose, kuko yarazi ko mutinya cyane. Ati nanamubwire ko usigaye ukundana n'abasore, mubwire n'ibya Norbert byose. Hagati aho nubwo mama yitondaga yagwaga neza, ariko ku bana be yaradukaniraga cyane ndetse twaba twakoze amakosa akadukubita. Noneho byagera kuri igihe ku byerekeye abahungu ye yarambujije ngo nanabinyumvaho ntituzakiranuka rwose. Nubwo nakundanaga n'uwo musore, ni data gusa wari ubizi kuko niwe nisanzuragaho cyane, ni nawe twamaranaga umwanya munini. Nuko rero tukiri muri ayo ntekereje ko mama namenya iby'uwo musore ankubita rwose. Mu gihe nkiri kubitekereza ndeba hasi, data asa nk'usutamye imbere yanjye, niko kumbwira ndeba mu maso mu ijwi rituje ati nta kibi nari ngiye kugukorera sheri. Tukiri muri ibyo mama baraje ati ariko uyu munsi ntiwiga muko? Ntaramusubiza data ahita yitangurana ati sibyo ndi kumubwira se, dore agiye gukerererwa. Ariko mbere yo gusohoka mama mbaza icyo namushakiraga, niba cyihutirwa ngo mbimubwire. Ndamubwira nti nashaka kukubaza ko akazi karaye kagenze, maze umpe n'umugisha wa kibyeyi njye ku ishuri. Araseka ati mukobwa wanjye uri igitangaza rwose, ubwo nibyo biwambwiraga utajya ku ishuri utambwiye, maze urwo rukundo uzarukomeze.
Mu rugo iwacu rero twari abakatolike, byari umuco twatoye kuva tukiri batoya. Iyo umubyeyi yagiraga aho ajya cyangwa umwana agiye, baguhaga umugisha ukabona kugenda. Uti babikoraga gute rero? Waragendaga papa cyangwa mama akagushushanya ku gahanga ikimenyetso cy'umusaraba, yarangiza akakubita agashyi ku itama, neza neza nka kumwe musenyera bikora iyo ari gukomeza abazi uko iryo sakramento ritangwa. Ariko papa na mama bo bahanaga umugisha bombi, umwe akawuha undi, bo bagahita basomana ku munwa. Twabaza bakavuga ngo ibyo ni iby'abakuru. Ntibyari kurema rero uvuye mu rugo udahawe umugisha. Na basaza banjye nubwo bari bakuru cyane, bose ntiwarusohokagamo adafashe umugisha. Muri icyo gitondo rero data yanze kuwumperaho, aravuga ati nanjye ndagiye. Turagenda awumpera ku modoka, nuko amuha umugisha, arangije arambwira ati wige neza bucura bwanjye ndagukunda, ariko uzirikana amagambo nakubwiriye mu cyumba cy'abashyitsi. Gusa imihindukire ya data yaranyoberaga. Rimwe na rimwe ati ndagukunda, akabimbwira yiyohereje ansekera, ariko ubundi nkabona arahindutse ambwiranye umujinya cyane cyane iyo yabaga yankoreye ayo makosa. Imyigire yanjye yatangiye kugenda nabi kubera kwirwa ntekereza ibyanjye na data n'amaherezo yabyo bikanyobera. Amanota yari yarabaye make, kandi nahoze ndi umuhanga nza muri 3 ba mbere mu ishuri. Ikintu cyantunguye kuri uwo mugoroba amasomo arangiye, nagiye kubona mbona imodoka ya data iparitse hafi aho ku ishuri. Ngiye kubona mbona asohotse mu biro by'ushinzwe amasomo ku ishuri nigaho, préfet des études. Nuko duhuza amaso, nuko ndamusanganira, ambwira ko uwo munsi ari washatse kuza kunyitorera. Nuko njya mu modoka turataha, twagiye inzira yose tutavuga cyane ko jye nari nkimurakariye, ndetse n'umasigaye nanamutinya kubera ibyo yari ashatse kunkorera. Nuko twenda kugera mu rugo aparika ku ruhande arambaza, mbona ababaye cyane, ati mwana wanjye Raisa, niki cyatumye usubira inyuma mu masomo yawe? Nubwo data yari yarankoreye iryo kosa, ariko yitaga cyane ku myigire yanjye, kuko ubwo namubonaga asohoka mu biro bya préfet yari avuye kubaza iby'amasomo yanjye. Mu kumusubiza rero nabuze icyo nireguza, ndamubwira nti maze iminsi bitagenda neza, ariko ngiye kwikosora. Niko guterura ati, mukobwa wanjye Raisa, ndagukunda kandi nta kintu kibi nifuza ko cyakubaho. Gerageza ushyire hasi ibikurangaza byose, maze wigushyizeho umwete. Nanjye nkikiriza, ariko ku mutima nti si wowe undangaza se hari undi? Yungamo ati, ibyabaye mu ijoro ry'ejo hashize ntibigutere ikibazo ngo untinye, ndi papa wawe, erega ujye ubizirikana, nta kibi nakugirira, kandi ndakubwiza ukuri uzagenda ubibona ko ari byiza. Ahubwo unyemereye wareka iri joro tukaza kubivuganaho neza. Mbabarira ubushize narabigutunguje, ariko uyu munsi mama we najya ku izamu tubiganire byimbitse. Ndakwereka n'utuntu twiza kuri telefone. Ubwo niko yandebaga atankuraho ijisho, yazamuye ibirahure by'imodoka, akomeza ambwira nkora mu misatsi ku bibero, ari nako ambwira ngo nimusekere akunda inseko yanjye. Nanjye natangiye kumva ari byiza ko yakomezaga ambwira ngo ujye uzirikana ko nakubyaye nta kibi nagukorera. Iryo jambo ryakomeje kumbera nk'ikiyobyabwenge, nkumva ko ntarirengaho ngo ntere icyizere papa wanjye. Twaje gutaha dusanga mama nawe agiye ku izamu, nkumva namubwira ibyo ndi kunyuramo, ariko nakwibuka ko papa yambujije, ngaceceka akarinda arenga mureba. Iryo joro ryaje ari ibindi bindi, ku buryo no kubivuga bingora, iyo mbyibutse amarira arashoka. Umunsi natakarijeho ubusugi bwanjye, mbwambuwe na data wambyaye, umugabo twaryamanye bwa mbere mu buzima, maze akampindura inzozi zanjye zose ziracurama, ntangira ubundi buzima bwo kwitwa umugore wa kabiri wa data, mukeba wa mama, mukase w'abavandimwe banjye. Ubwo mama yamaze kugenda, dusigarana uwa babiri mu nzu. Twamaze gufata amafunguro nk'ibisanzwe, maze arakinga inzugi zose, numva ko bakaraje, ariko ndikomeza. Arangije mbona agiye mu cyumba cyanjye, arampamagara ngo nimuzanire telefone ye yari yasize muri salo. Ndayimushyira, arambwira ngo ninkingeho kandi manze nambara imyenda y'ijoro. Nuko ndayambara, arambwira ati uribuka ko kare nakubwiye ko hari ibintu ushaka kukwereka kandi byiza? N'amatsiko menshi ntiyego. Nuko atangira kunyereka ibintu nari mbonye bwa mbere mu buzima bwanjye, ariko najyaga numva abana tugana babivuga, gusa nari ntarabibona. Yanyeretse amashusho y'urukozasoni, ari nako ambwira uburyo ari byiza, ndetse anyumvisha ko tugiye kubigana ibyo bari gukora byose.
Twakomeje kureba ibyo ari nako ahinduka amureba, nanjye ntangira kwibaza ikigiye gukurikiraho. Nta kindi cyabaye rero, namwe murabyumva, ibintu byari byarenze igaruriro. Nageze aho ncika intege, kurwanya data no kumwiyaka biranga, ari nako mbuza kuvuga ngo hato hatagira ubyumva. Nageze aho ndaruca ndarumira, mpebera urwaje, ya sura nziza ya data n'amagambo meza bya data sinongeye kubibona, ahubwo namubonagamo undi muntu. Mu marira menshi n'agahinda n'ububabare ntabona uko mvuga, data yakoze ibyo akora, aransambanya, nuko arahaguruka aragenda, nanjye nsigara ndira.